God have mercy upon us. Ndabona inzara imeze nabi rwose. Ibi bintu byaha mu gipangu, umuntu ntabwo yarya umushyushyo, ngo umuntu ntabwo yarya hanze ko umushyushyo ari uw'abakozi. Urabona ibintu koko bizavamo? Basigaye nyine ipantaro, ibipesu bibiri, amabogisi yansaziyeho. No. Ipantaro nyihoramo ari imwe, sinzabigenza ute koko? Ariko sinzi se, aha hantu ugomba kuhava, ahava rwose nta kintu kihava, nta mafaranga bampa, nta ki. Ese waba wabona ibi bintu bizashoboka? Ngiye ngomba kuhava, inzara yonyine ubwayo yonyine ingeze, ariko ndi no kwikora mu nda nkumva reka ndeke kuvuga cyane, menya ari nabyo bitera inzara ahari. Nzahamagara iwacu mbibabwire banshakira akandi kazi, kuko naka niko bakandangiye. Kazimpamagare buri cyangwe ntumve nimba telefoni yiwe iriho, ajye kunyihera n'ibindi, kuko inzara imeze nabi rwose. Sha, umva iri gucamara kabisa. Mbere nkibi iwacu ntabwo nzi ko inzara iri gucamara bigeze hano. Kaze numve ko inariho kanze. God have mercy upon us. Kanze rwose, kanze muhamagare numve, kuko nta telefone yiwe nayo iri kunanira. Wagira ngo inzara nayo iba yabibonye, wagira ngo iba ibizi ko umuntu iri kumusya kabisa. No. Nongere rimwe, ariko nibyanga noneho ndajya no kumwirira namuhamagaye. Ngomba kuba nagira telefone yawe irananiye, iragagaye. Noneho ibibazo by'Abanyarwanda koko, yaga ko mana yanjye. Kandebe telefone yanjye ko nayo nahagushyizemo umuriro, wambona uri kwizimyazimya, ariko uramuhamagara. Allo, bimeze bite buri cyangwe? Mercy upon us. Ako numva inzara imeze nabi aho ngaho, bimeze bite man? Nanjye uhamagara, ngiye kuguhamagara. Umuhamagara muri gushaka iki se kandi wowe? Umukire wanjye twaserereye bya hatari, inzara irangiye. Ndaje aho ngaho nyine, umbwire, reka nze murebe. Nanjye nari ndi kuza kureba. Aya wiza hano, reka nze aho ngaho mwana, narebe, reka nze. Nanjye ndi kuza kureba. Aya aya aya. Ahubwo guma iwanyu, inzara inzara irangiye. None se twese ko numva twiciye rimwe, wa kintu urumva wowe, reka nze. Nari ngiye kumuhamagara ubu se ndabigenza ute? Ariko mubwiye ko ngiye kumureba, ariko nanumvaga mbwanga aje kundeba. Ubu se nawe byanze. Abakire nta kuntu baba badukoreyemo rimwe, abakire baba bagambanye, baratuziye ko tuziranye. Wapi, nawe ngo byanze. Nanjye reka ngende mu rugo. Nari nkubwiye ko njya kukureba, nari nkubwiye ko njya kukureba. Akonsoza nabi. Shaka unsuhuza, usuhuza. Twicare hariya maze tubanze turaganire man. Nose wazanye ibyo kurya? Ibyo kurya se ndabikura hano ni mu rugo? Jesus is Lord. Kubera ngo umushyushyu bawunyimye, nawe uri kumwe Byanze, byanze. Nanjye buri umamagana, nanjye nari nkuhamagara. Urambwira ngo byanze, uri kumva iranze iwanyu igeretse gatatu, wakwima ibiryo wowe? Umukire wanjye byanze. Tujye tuvugisha ukuri. None se gute abakire babiziranye? None se uriya rurambeshya, bagukozemo gute? Gute se baba batwirukaniye? Ndavuga ngo nagiye kurya umushyushyu, barambwira ngo umushyushyu ni uw'abana. Nimba umwana w'umukire arya umushyushyu, ibyo nicyo kintu cyiza. Ese gute ibi byakubaho byinshi, nta nanjye bimeze nta nubwo nk'ibyaha? bakimpemba abana, njye nicyo kibazo mba mfite. None se gute gusa abakire barazi, bazi ko tuziranye? Bashobore kuba babizi, ariko nta n'ibyo bazi, none wowe barakuzi ibyo. Njye naho kugira ngo muhime, muhime kugira ngo muhime mise nambara n'inkweto ye. Reba uburyo ndi kuyambara, ya nkweto yanjye yaracitse, urabizi. Reba uburyo mise nambara. Njye mba natiye. Nanjye hanze kumpemba, dore inkweto zaracitse, inkweto y'ubudodo. Nuko Turasubira mu Ariko man, cyaro. Reka nkubwize ukuri. Turasubira mu cyaro. Reka nyine nkubwize ukuri. Njyewe Igitekerezo ndashaka cyawe. Basi ujye kumpa ibiryo man. Byanze, byanze. Yamanitse na kamera Man, kugira ngo ubyemere. maze N'iyi nkweto ndavuze ati n'ubundi naza aranyirukana maze kunyirukana. icyumweru narya man, sibyo se? Ubu ushaka rero wagenda no ukamvungura no kuba mugati iwanyu man. Byanze, yamanitse kamera. None kamera yatuma utama umugati man? Nasanga nambaye n'izi nkweto, ubundi naryo gukura mvuga ati wenda ungaburire imanuka ibyaro nahaze. None gute uhise unanga kumpamagara, nanjye Ndakugaburira, nkuhamagara? ndakugaburira, nteka ku mbabura, ugateka kuri gaze, Reba sibyo? ka gapira turiya ko kamfataga, reba, reba. God have Washyiramo mercy nawe upon ukajya. Ese urabona namanuka nambaye isengeri man, ko ari imyenda yonyine Iki ngira? gikweto cye ndakiba. Urakiba, baragufunga. Nashaka Ahubwo nkora iki? baragufunga, ahubwo ikiza man, urumva? Nubwo inzara isigaye imeze nabi, ngiye wanshakiye akazi. Mpande kanshakira. Ntuzi ibibazo byose mfite ko ari numva bimeze Nshakira nk'ibyawe. akazi. Njye reka nkubwire, ugiye kukurangira akazi mu rugo kuko ngiye kuhava, nawe undangire iwanyu. Iwanyu barakwirukanye, undangiriye. Eh. Baraziranye ni abavumbi, gute batwirukanira rimwe? None se Badukoreyemo rimwe. Weho ikintu urakora ni kimwe. Urigira nkaho utamuzi, sibyo? Ugende, niba bukuraza icyumweru kimwe uzahita wicyura ari iwanyu. Niba naho bararya bya bindi, bariguha akaboyi, bakaza bakabikubwira ati: "Ibi ngibi uze kubishyushya." Basigaye bahamagarikira nkabihereza imbwa bareba. Basi mwana, mujye munasangira mwana, ujye wihangana munasangira, ujye uyikubita nyine, ujye uyikubita. Kari we wanzanye mu mujyi, ubwo nararyaga. Aho kugira ngo wicwe n'inzara bakwicwa n'imbwa mwana. Ariko ko wanyoheje unzanye mu mujyi ngo hari akazi, ngo urya neza ngo amafiriti, Ese ngo za pizza wambwiye ubundi Ariko ufite ko nayo ndabona. Uzi imbere iboko nari mfite mwana. None ndi mu rugo niwe wanzanye, umbwira ati ngo hari ibiryo, ngo urahembwa, umvana mu rugo ntarajya, najyaga saa Nanjye sita ntabwo ari nijoro. hariya nabaga, uri kumva? None se ko wanyoheje, basi iyo ugomeza muri ibi by'imiserero yawe. Ahangaha nahagiye ari uko aho nabaga mbere bamfashe nibye inyama, baranyirukana, uri kumva? Maze nza hariya, noneho babimenye ko nibye inyama, bakajya n'izo nyama bazimpisha mwana. Ubu igikoni kiba gifunze, njya guteka kamera iri kundeba, nteka wibeshye ukanumva nuko n'umunyu God wakuze. have mercy Wahita upon us. utaha ako kanya nta n'ijana wishyuwe. Naho wowe wenda nako urya rimwe ku munsi, ariko ngiye mu mazi kimwe niba mwana wanjye. None se kubera icyo wabonye iyo miserero urimo ukanzana, njye nari nibireho neza mu cyaro, nararya wenda mu gitondo, ntabwo twajyaga, najyaga saa sita nijoro. Ese mani, ko nari nzi ko iwanyu bitameze nka hariya mani? Nari nzi ko iwanyu ari None se ahantu. nkaho ubaye mu mujyi igihe kinini, nta muvandimwe, nta Hari muvandimwe, undi mfite nta nawe. muntu muziranye wenda Hari undi muhamagara? mfite mani, ariko hari undi mfite nawe, sinzi nimba naza. Muhamagare wumve. Hari undi Muhamagare mfite wumve. mani, ariko nawe ni inyatsi mani, ni inyatsi. Muhamagare wumve, Oya, wasanga ni inyatsi, byaraciye man. merega. None se wewe None uranyoheje. ejo bundi navuye- Ndakira mu cyaro. Ejo bundi navuye iwabo, uri kumva? Ariko wenda abana nawe ndi kuhinduka nkajya kukurega. Ndakurega. Aho noneho da. Ndakurega, Si niwe uko wanzanye. abaturarwanda bagira ibibazo urandega. Wavanye mu cyaro unzanye hano. Naragukuruye. Warampamagara uranyishyura, gusa nzasubira ababyeyi. Ngaho nyereka isezerano twagiranye ko ari ibyo ukuzanye mu mujyi. Oya. Wowe waromonganye ujya gukora ahantu. Ibyo gushwana tubireke, twumvikane aho tubitware mu mahoro. Nta muntu mwamuziranye? Nawe njye umuntu tuziranye ni umwe, kandi nawe ni inyatsi. Ni ukuri pe. Aya, mukori muhamagare twumve ko yanaba. Mani, ni inyatsi mani nawe. Wenda umunyakira agati. Telefone aracyarayifite. Ayemi, wahasanga. Muhamagare turi. Ana, ariko se akose kuri urashaka kuzamubwira akajya kuguha ibiryo kandi ari urabanza kujyayo? Twumvikane none, ibyo kukurega ntabwo njya kukurega, nuserera ndanakurega. Twumvikane, urandega. Oya, twumvikane. Wishingikirije. Twumvikane, nta nyandiko twagiranye. Kanze ndebe, sinakubwiye telefone yarayiriye, ntabwo uri kubyumva. God have Ntabwo uri kubyumva, telefone yarayiriye. Gerageza. Ariko se ko telefone yayiriye, ufite ikihe kibazo? Gerageza. Ngaho umva, telefone yarayiriye mani. Ese, ngira inama, niwe wanzanye, muhamagare mama mubwire ko byanze. Ngaho muhamagare none. Ugiye guhamagara ngo nyoko ngo inzara iranyishe, ngo inyiciye i Kigali. Mbikirara se? Ngira inama, niwe wanzanye rega. Ugiye kwa njye ntabwo ndakwiyamye Ndajya wa muhungu. kukurega. Ndakwiyamye, ntabwo ugeze. Ndajya kukurega. Ngaho ugenda, uragenda uvuga ngo iki? Ngo Eric yaranzanye ngo i Kigali, ego. Twumvikane. Aha twumvikane nk'abantu, uri kumva? Twumvikane. Reka nkwereke, ufite telefone bwoko? Ndayifite. Zana hano. Itaki. Iyi telefone tugiye kuyiryamo make kugira ngo turye niyanjye. amandazi. Ugira ngo yibye kujya yanyirukana mpita nsohoka, nsohotse nayo nyijyane. Uko Ubwo bwenge aho bwana kuyirya, uri uvuze ko nakurushije ubwenge wowe umaze igihe i Kigali, ubwo wasohotse mu gipangu utandatu. Wakwibiye telefone na mabuja, ndakubwira ko afite gatushi nayo yamenetse, nawe urambwira ngo ninjye kwiba telefone. Ako se shyiramo za nimero wasanga, cyangwa aho nta mayinite arimo, shyiramo za nimero. Amayinite tumuhamagare. ariho. Shyiramo hano muri Kamuhamagare. aba ari iki gipangu. Kamuhamagare. Zishyireho hano. Zimereze. Zanampamagarisha iyi ngiyi. Aba yose urayizi. Iyi Nanjye ngiyi kari se, ugupfa niba gupyonda bagira pyonda. gutya na gutya. Nanjye ni ugupfa gupyonda. Ibintu by'abakire biba biri- No, no, no. Reka nkwereke ahantu njya mbona abanye, reka nkwereke ahantu mbona abanye. Ese ibintu byanyu nabyo biba binataye, ibintu bye byarahandi, ntabwo mba bimenya. Banyura hano. Banyura hano. Ocyo sha. Noneho babona uzi ubwenge, ariko ni ukurinda. Ndamuvugisha. Umva se. Byongere aro. Aro. God have mercy upon us. Ni njyewe ni Eric. Eric. Nuko nyine wabagaje indi telefone yayindi yanjye yananiye. Reka ari n'akama keya. Uri yeze. Ngarikora. Ariko ibibazo nabyo uje kundeba undebera iki? Ng'inzara yampaye nka data. Ni gukupa utanira n'umwaka. N'inzara. Ah, ngo ni inzara. Aje kukurega. Ngaje kundeba ngo kubera inzara. Ugira ute? None se urumva ibibazo naka. Ndakurega. Ndakareka. Ndisube ndakurega. Ntabwo bishoboka. Ah, yo, wicyange. Nako n'imisatsi niyo wagira ngo ugatorotegereza. Ngwino wicare hano, ariko tubwire ibintu bizima, ariko birimo ibiryo, apana kuzana ibintu Ariko nkubwize ukuri, urumva maze iminsi iyo kwa bosi baranyirukanye, maze iminsi 2 ntarya. God have mercy. Kwa bosi baranyirukanye, sinkirya. Dore ubu natwe Maze iminsi 2 ntarya. natwe ntabwo tukijya. Ariko reka baze nkubwire impamvu udakura ni iyi. Dore mperuka uri igisore kireshya gike, sibyo? Kandi rero wishwe n'umusatsi. Nawe kwiogosha. Oya, ntibajya bampemba kwa bosi, ntango bakimpemba. Gusobanuraga ngumaze iminsi Utaba mu rugo. Ndihoreze waho ahantu nararaye. Ahubwo ugire Inyoni iteye gahoro, igenda umenya ahantu irara. ugire gahoro utankoraho, kuko uramutse ukoze mu mbavu n'utwo mfite mu nda twahita dusohoka. Ay, bayi uretse mwana. None nkubwire man, sibyo? Kwa bosi baranyirukanye, naho kubamba mwandangira akazi, nta no kurya iwanyu nabyo bihari. Twaguhamagaye tukwaka ibiryo, none nawe uje wijijisha ngo tuguhe ibiryo. Ariko uno muntu tipo wasanga ari kudukina, waza wasanga ari no kutuguha. Wabona wasanga Ako bisize ari ahubwo mwana. Urabona ko kurya. Mbwiza ukuri mwana. Tuzamuke uduhe ibiryo mwana, reka ibintu bya burage, reka Hehe tuzi. Hehe? Mu gipangu cyo kwa sowe. Baranyirukanye, nta n'abakihawe. Umugore na mabuja na bosi barashwanye, barashwanye, igipfunsi cyaraga kivuga mu nda. Ubwo wagiye gukiza mabuja, umugabo ahita akwirukana. Mabuja ejo ndaretse kumbwira ngo reka nkongorere. Ntukagira ubugambo, mbwira nanjye numve. Oya, mubwire yumve, mubwire. Si ukuntu yambwiye, ashaka kuzandebera. Dore uzagira. Bose ababyumvise gutya. Akaba yarakwimye ibiryo. Akaba yarakwimye ibiryo. Ahubwo wowe ubayeho neza, gira ati fata ibintu ujye kugura ibyawe byaranze. Oya. Sibyo mwana? Bose yabyumvise. Iryo joro naraye hanze. Ubwo yaketse ibindi koko hari igihe mwajya. Yandi mamezi ayo 6. Ubwo wakoze muri cya cyizere ngo mbikira ngo uzayanga. Ngo miti njya mu byaro. Ubwo nanjye mu cyaro, mama yaramubwiye ngo azamembe hashize umwaka, hashira amezi 6 baranyirukanye. Reka tuvugishe. None se wewe Urukundo. wewe. God have Reka mercy tuvugishe. upon us. Ikibazo cy'inzara tugiye kugifatira umwanzuro. Wowe umaze igihe kinini turya atarya. Maze iminsi iyo n'ibyo naryaga nasangiye. Ahubwo igitekerezo nungutse, sanze icyo kibazo kiri muri iyi karitsiye yose. Reka dufate umwanzuro sasa. Tuyivemo. Twese ejo mu gitondo. Turayivamo. N'amaguru. Iryo fone iyi niyo mutima. Izadutegeka. Twagiye ahubwo gahunda ni iyo ngiyo. N'iyi nkweto. Gahunda ni iyo Bamubwire. ngiyo. Gahunda ni iyo ngiyo. Ahubwo mwebwe ndabaguriza, ariko se utayitwara n'iyawe. Nyine haguruka tujye. Amafaranga ni umva abagutya, dufate umwanzuro wa nyuma, dufate umwanzuro. Aha. Mbese iriya telefone Dufate umwanzuro. wayikuye? Nayimwibye, n'iyi nkweto nayimwibye. None se ko nyine wabimwibye? Ahubwo mwebwe muri ibigoyi gute mwavuye nta kintu na kimwe mukwiye? Ariko se Baranyirukanye nijoro njyewe. urenda wavuga ngo Sinagiye n'akanari. Ahubwo reka nkubwire ubucyangwe, uri kumva? Reka nkubwire. Njyewe icyo nakuye i Kigali, icyo nakuye i Kigali, uri kumva? Icyo nakuye i Kigali dore ngiki. Sawa, buri cyangwe wese. Sawa.